n'imyitozo yagenze neza kuko urumva n'imyitozo mbere maze mu ikipe ya siporo nishimiye kubona agarutse muri ekipe nkongera kubona abafana bangana gutya mu gihe cy'imyitozo urumva n'imyitozo yagenze neza nta kibazo abakinnyi twatangiye imyitozo turi bashyashya n'abasanzwe ekipe imeze neza n'ibintu bitangira buriya bitaragenda neza cyane ariko mu myitozo nta kibazo nabonye umwuka ari mwiza ko twatangiye mu minsi imbere zagenda bihinda neza kurushaho urumva nakina mu ikipe ya Kiyovu Sport hajemo ibibazo byinshi bituma ndangiza no mu ikipe y'igihugu nk'uko wari ubivuze match yarangiye ariko nakinnye ariko naje mu ikipe nziza ekipe izamfasha kujya mu ikipe y'igihugu ekipe nje gufasha gutwara ibikombe nk'uko byari bisanzwe ndizera ko nishije abafana ba Rayon Sports n'abanyarwanda muri rusange ko njye gushyiramo imbaraga zanjye zose kugira ngo mfashe ekipe ya Rayon Sports kugira ngo igere aho igera nanjye nifashe muri rusange kuyizamura urwego rwanjye.